Dore ngiyi impamvu natandukanye na chérie wanjye. Chérie wanjye yahoraga ambwira ngo abandi bachérie barasohoka, ngo bakarya amafi, ngo bakarya inkokora. Ndangije ndamubaza nti: "Ariko chérie, kuko ukunda inkoko cyane, uri agaca?" Ariko umeze nk'ikigoryi, bite byawe? Dore itandukaniro rero ry'abakobwa bo mu mujyi n'abo mu cyaro. Umukobwa wo mu mujyi, iyo mwapanze guhura bigapfa, asigara avuga ngo: "Ariko buriya iriya nkoko sinari kuyirenzaho byeri ya Jorome bikagenda neza ra?" Ariko umukobwa wo mu cyaro, iyo mupanze guhura bigapfa, asigara avuga ngo: "Ariko buriya nka cya Claude cyatumye nkarabira iki?" Urimo satanisha. Abakobwa bo mu Ngororero, mama, ntimubavuge. Aha. Muri iyi minsi erega naho habaye mu mujyi. Reka mbwire satani, reka mbwire nuzo we, reka mbwire, njye ndakubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana. Wa muhungu we, hari ibintu bitatu bizakugaragariza ko umukobwa mukundana ashobora kuba anywa itabi. Reka ye. Icya mbere, umukobwa mukundana numureba mu maso, aho kugira isoni akakubaza ngo: "Uri kundeba iki?" Yesu we! Uwo mukobwa anywa itabi. Sinzi ngo ni urumogi, sinzi ngo ni irihe, ariko menya ko arinywa. Icya kabiri, umukobwa mukundana numubwira ngo uramukunda, akakubwira ngo urakoze, atagusubije ngo nanjye ndagukunda, Aha. uwo nguwo anywa itabi. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Icya gatatu, umukobwa mukundana niba umubwira ngo wazaje kunsura, akakubwira ngo nawe uzabanze uze, uwo nguwo ashobora kuba atari umukobwa mukundana, ahubwo ukaba ukundana na Bushari. Ariko umeze nk'ikigoryi, bite byawe? Reka mbwire satani, reka mbwire nuzo we, reka mbwire, njye ndakubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha. Dore ngiyi impamvu abakobwa mudusura muri ghetto ntitubatekere. Ejo bundi narebye muri telefone ya ka Fiona, mbona ashaka kuri nimero yanjye kanditseho ngo "Ghetto umuceri". Yesu we! Mwamuje kurya sha, iwanyu ntibagiteka. Twarabavumbuye, tugiye kubahagurukira buriya. Natwe muri iyi minsi twakoze inama, bro, twakoze inama ji. Ntabwo ngihangayikishwa n'aba bakobwa banyita mubi, kubera yuko naje kumenya ko bambeshya sha. Aha. Muri iyi minsi nanjye ndi kubarirwa mu basore beza i Kigali. Urimo satani. Kuva MTN yanyandikira ngo: "Mukiriya mwiza, urasabwa kwishyura ideni." Ariko umeze nk'ikigoryi, bite byawe? Umva rero wa mukobwa we, niba chéri wawe yitwa Eric, chéri wawe akaba yitwa Claude, cyangwa ukaba uteretwa na Patrick, nushaka ube witoza kuba single. Yesu we! Kubera ko wowe na Sonia harimo umwe babeshya. Ariko umeze nk'ikigoryi, bite byawe? Cyakoze izina ni ryo muntu koko. Reka ye. Ugasanga umuntu bamwise Atanazi, wamubaza impamvu bamwise Atanazi, ukumva ashari kukubwira ibintu atanazi. Urimo satanisha. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Reka mbwire satani, reka mbwire nuzo we, reka mbwire, njye ndakubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha. Ko mbizi ko wemera Imana, ukaba uri umukristo, Salomo ko yari umunyabwenge, akaba yari afite abagore 1000, Reka ye. wowe ukaba ufite chéri umwe, Urimo satanisha. Ubwo nibwo bwenge Salomo yakwigishije. Katika china so mwabigabo mwe by'ibiraya. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe.